Ntabwo nzi ikintu navuga. Ije wamenye ubuzima bwe ku buryo utatekereza ngo unatekereze ko ari byo. Muri make wambaye hafi aho byari bigoye, aho nta nshuti make. Unyubakira ubuzima ako kanya uko biri, ubuzima bwanjye mfite famiye. Wabeshya abantu kuri jisi mbese uyu mucyongereza ngira ngo ndibeshye ngo niwe watumye tubusugi abantu rero mwa bakobwa mwereka mbabwira ariko uvuga urya no kuri uyu mukobwa natugira ngo wayigire nimba ufite boyfriend wawe akaba gutsimba muri telefone agashyiraho na password ya indi niyo wayi utamenya ugiye kugira abantu inama menya ko nta shero ufite none cyane regisi ameze ate tuganirize ukuntu regisi ameze mba ari romantike ararenze kuva navuka mbanza bino bihe ari byo bihe ndi kwishimamo cyane kuba mfite boyfriend mfite umuntu nkunda untekerezaho akansohokana akajya kunembereza kugira ngo umuntu aruhuke mu mutwe sinzi kuna abahungu mumeze ugasanga uteresa umukobwa yaba akikubwira ko afite umwana ukuntu mwari mumeranye bigahinduka kuki mumeze gutyo nyine kuki bumva ko umukobwa wabya adafite ijambo ataba nk'abandi yene ngiye ibintu nkubwira birambabaje promota ni bisanzwe naga promota ni umugabo wiwe rwose baranabizi n'abari kusibye kwijisha ego so rero nyuma y'ibyo ari na byiza byari n'ibintu bishimishije nge ntabwo byambabaje nari nabimubwiye nigendo hirwe nzagushyikira uko nshobora ariko kugaruka kansebya ntabwo byanshimishije kabisa ntabwo byagushimishije ni ukuvuga ngo ibyo none se ko mwitanye ba mwana umwe ati niwe wancebeje undi ati niwe wancebeje turamenya niba atagiye se wabanje mu biganiro njye byawe mu biganiro njye mbona abantu bose n'amakomenti kuri platform zanjye ngo wataye miki mbona komenti video nashyizeho uyu munsi aho kugeza ubwo kuri filime ziri kuvuga ku buzima bwanjye na miki so miki rero yabikoze kugira ngo anyangishe abantu ariko namubwiye njye n'ubundi abantu basanzwe banyanga nta birenze ahubwo ukuntu bari kuza bavugamo ngo wataye undi mwana wataye undi mwana aragaruka aravuga ngo mfite imyaka 19 kugira ngo abantu bumve ko namufatiranye nshuti yanjye ntabwo nigeze ngufatiranye urabizi ibyo wambwiye tutari kuvugira wenda tubyoheze godfather ariko mu mutima wawe urabizi icyo nakoze kirenze icyo uri kunziza aka kanya ugaruka kunsebya mu bantu aya masaha ndababwiza ukuri ndashaka kugira ngo tuve ahangaha ni uko ntuza bitiramane bitamukundiye ariko ndashaka kugira ngo bive ahangaha navuga ko ibingibi ari ikintu gishobora gukururana ariko kidafite ikintu gishingiyeho twumvikane abantu barabana bagakundana igihe kikagira bagatandukana ariko hakabaho lack of kubahana no gutandukana mu mahoro in peaceful niyo mpamvu tumvikanye ariko mu kubaha kuko abantu basangiye uburiri bagasangira umubiri ntabwo twebwe abantu bari hanze tuje kubota hano hano dufite abantu igihumbi bari kudukurikira mfite abandi magana bari kuri twitter na connectinze ku twitter nabo bari kudukurikira bari kubumva byakabaye ari iby'agaciro mwa bantu mwe ibi bintu tuvuye aha ngaha regisi mbere yo kumanuka tubirangije bikarangira godfather sorry si ukuguca mu ijambo mpamagaye kira yego araje ntabwo yari azi ko ino live ihari urakoze cyane reka kiraze nk'umuntu uri aha regisi nyandikira kuri whatsapp hagira umuntu ibera regisi nimero yanjye nyandikira hanyuma twihuta niki ariko ku magambo umugabo wawe wahawe n'umubyeyi wawe nk'uko bivuze reka mbivuge ni kuki umubyeyi yagusigiye mu maboko mazima ukayavaho godfather yes ma'am reka mbivugeho nasha nawe ndumva nawe ari kunyumva ari kukumva nuko agiye kunyandikira yewe mpanga kujya kuri mama wanjye yego nafashe 120 mbwira regisi ngo tujye kureba mama komeza urikumva turagenda ni umuntu witwa ngo turakundana abantu bafungiye magerageye cyangwa bavuyeyo barabizi njye naragiye mahira mama wanjye buri kira kitu cyose nta n'igiceri cy'ijana umuhungu yashyizeho ashize ni muyomba zana bivuge ni muyomba wampaye 120 ngo ngende mahire mama uri kumva
mama wanje kubera ko byari bimutunguye kubona nzanye nabandi bantu. Mama wanje n'umuntu isanzwe ndamugabe n'umuhungu dukundana nkuko yaraza abandi twakundanye. Ariko nago mama wanje yamubwiye nk'umwana wanje mugushyize mu nshingano ngo utifada amazi imyaka 6 nirera. Ni guta aho muri ndo umubyeyi mama avuga ngo mugushyize mu nshingano. Turashize. Ibyo byo ntagari. Wenara mubwiye ngo niwe afungishije mama wawe so ndajya ngo icyo kintu tukivugeho nago byigeze biba. Turashize cyane. Kiramana zamuka. Godfather kiramana zamuke nta kintu ndavuga. Kino yavuzeho ntabwo nagifashe neza kuko mama we ni inshuti yanjye niyo amubuze amushaka kuri telefone ni njyewe ahamagara akambwira ko nshaka Miki nkaba ndi kumubura kuri rezo namubona Miki ibyo bintu numva atabihakana nawe arabizi sibyo. Miki twagiye gusura mama muri gereza arampresenta aravuga this is my husband mama waranzi yanamukize mu nshingano. Miki uri kugenda uvuga ngo namubwiye ngo niwe afungishije nyoko ari gushaka ponti zinsebya zingaragaza nabi abantu bakamfata uko nayo. Iyo umusore twabyaranye nyambara bizi nawe yaza akabisubiramo hano. Yego. Nge nyambara yaramfashe aramungisha nkuraho nabaga kubera umusore twabyaranye. Yababaye. Uri kumva? Bashize yego. Nge no regisi twamenyanije. Mhm. Twamenyanye nge mba kwa nyamba. Ngo wangu. Ibi nari kuza kubeshya hano kuvuga ngo yarambiye ngo ndu umugore narabyaye mburi mfura yanjye turahamagara umwana w'umukobwa bitaro Rene twabanaga yabivuze yiyumvira. Turashize. Kuvuga ngo yaravuze ngo nzajye ninjiza amafaranga uri kumva? Yego. Ngo miliyoni 1,300,000 ndasa. Godfather mfata ayo mafaranga nge ubwanjye nafashe inzu y'200,000 kirama ibintu ndimuka nsigara nani 100 mfite. Njya kwibana. Yo. Ninjizo ya mafaranga byabaye ikibazo arambira ngo kujya kugira tujye dukorana nzajya mu 50% mamagara kiramana. Ndamubwira kira ko regis ashaka ko nzamuha 50% ya mafaranga ninjije atanancoreye. Kira arambira ati Miki wakihangana ugira ngo ubure byose. Izi ntoki zanye mwazibonye zizuminga. Hari meta mubonaho. Bivuze rero ko nge nta muntu kamara mu buzima bwanjye. I'm single. Kandi dukomeze ikiganiro.